Muraho neza, my name is Gami, the psychologist. Iyi ni YouTube channel kuri ubumenyi bujyanye na psychology cyangwa se imyitwarire n'ubumenyamuntu. Mbere na mbere tubifurije umwaka mushya wa 2024, kuko iyi niyo video ya mbere tuzasohora muri uno mwaka. Muri ino video ya mbere y'umwaka tugiye kurebera hamwe uburyo bwiza bwo kusettinga intego cyangwa se bwo kwiha intego ushaka kuzageraho. Ndabizi neza yuko iyo umwaka utangiye, ku bantu benshi baba bibaza bati: "Muri uno mwaka ngomba kugera ku ibi n'ibi, ngomba kuba nabonye akazi kampemba amafaranga ya n'aya n'aya, ngomba kuba ndi kwinjiza n'aya n'aya muri business, ngomba kuba meze gutya mu muryango." Hari intego nyinshi umuntu aba yiyemeje, ariko se ni ubuhe buryo bwiza ushobora gusettingamo intego zawe ukabasha kuzigeraho mu buryo bworoshye? Turuze kurebera hamwe ibibazo bine ushobora kwifashisha kugira ngo mu gihe cyo gupanga intego ushaka kuzageraho, ibyo bibazo bizabashe kugufasha kuzigeraho mu buryo bwihuse. Ikibazo cya mbere mu gusettinga goals cyangwa se mu gupanga intego z'umwaka cyangwa se z'igihe runaka, ntari ngombwa zibe iz'umwaka, ni ukumenya ikintu ushaka kugeraho. Ni ukwibaza ikibazo kivuga kiti: "Ubundi ni ikihe kintu ushaka kugeraho?" cyangwa se "Ni ikihe kibazo nshaka gukemura?" Ugomba kureba ikibazo ufite nonaha cyangwa se ikibazo umuntu runaka afite, niba intego zawe zerekeranye n'undi muntu, hanyuma ukavuga uti: "Ese ni ikihe kintu nshaka gukemura?" cyangwa se "Ni ikihe kintu nshaka kuba nagezeho muri iki gihe runaka?" Icyo cyo ni ikibazo cyumvikana, ntabwo ari ikintu cyo gutindaho, kuko nicyo kintu abantu benshi bakunda no kurangirizaho iyo barimo barasettinga goals, ariko ntabwo aricyo kintu tubakwiye kurangirizaho. Ikindi kibazo ugomba kwibaza nyuma yo kumenya ikibazo ushaka gukemura cyangwa se intego ushaka kugeraho, ni ukwibaza uti: "Ese ubundi ni ukubera iki ari izi ntego nahisemo kuba nageraho? Kubera iki ntahisemo izindi? Kubera iki ibi bintu ari byo bifite akamaro kurusha ibindi byose?" Iki kibazo impamvu ari ingenzi ni ukubera yuko kigufasha gusobanukirwa intego zifite akamaro mu buzima bwawe kurusha izindi, ku buryo ushobora no guhindura ibintu runaka ubonye ko ibi bidafite akamaro kurusha ibindi. Ngo ni nko kureba uburyo ureba ibintu ukabishyira ku murongo bitewe n'ibintu byihutirwa kurusha ibindi. Kubera iki iyi ntego ariyo nshaka kugeraho byihuse kurusha izindi zose? Kubera iki niba nshaka kugura moto cyangwa se imodoka, kubera iki iki nacyo cyihutirwa muri uno mwaka? Niba ushaka kuzaba warabaye umuntu ujya muri gym, kubera iki nshaka kujya muri gym nkubaka umubiri muri uno mwaka? Ugomba kumanza watekereza neza impamvu ushaka kugera ku icyo kintu. Iyo mpamvu, uretse usibye kugufasha guprioritiza cyangwa se gushyira ibintu ku murongo bitewe n'akamaro bimaze, ahubwo izanagufasha no kugira umurava wo kuzakurikirana bya bintu usumbye uwo wari kuzagira. Ikindi kibazo ugomba kwibaza, ndetse abantu benshi bakunda no kwirengagiza, ni ikintu kibaza giti: "Ni izihe nzitizi nzahura nazo kugira ngo izi ntego nzazigereho? Ese nzarwara? Ese ni ikibazo cy'uburwayi? Ese ni ubunebwe? Ese ni ukubura inshuti? Ese ni ukubura ubumenyi? Ese ni ukubura experience? Ni izihe nzitizi nzahura nazo kugira ngo ino goal nyigereho?" Icyo kibazo iyo utakibajije, ntihandi usanga wihaye goals, hanyuma ugasanga hari ibibazo uhuye nabyo utari wariteze ko bizakubaho. Igitandukanye ni uko iyo bya bibazo wari warabyiteze, uba warabashije gupanga uburyo uzabyitwaramo icyo gihe ibyo bibazo byaje. Kubera ko ikibazo cya kane, aricyo cya nyuma, kiravuga giti: "Ese izo nzitizi ni gute nzahangana nazo kugira ngo ugere kuri ya ntego?" Aha ni muri cya gihe uvuze uti: "Noneho izi goals ngomba kuzigeraho byanga byakunda. Izi nzitizi ngomba kuzivana mu nzira, nkareba ikintu nzabikoraho. Niba ari ikibazo cy'ubuzima, ese nzabigenza gute? Niba n'ikibazo cy'amafaranga, ese nzabigenza gute?" Ugapanga neza ku buryo goal yawe nta kintu kizayizitira utabashije kwitega. Mbifurije kuzagira umwaka mwiza. Ntekereza yuko gupanga goals ari kimwe mu bintu bishobora kugufasha gutera imbere mu buzima, kudapfusha igihe ubusa kubera ko ubuze icyo uharanira. Ndetse goals, kugira intego byongera n'umurava wari gukoresha kugira ugere ku bintu. Mbifurije rero kuzagera ku bintu byinshi mu mwaka wa 2024 no mu yindi myaka izaza. Njye ni Gami the psychologist, tukazongere kubonana ubutaha.